yemerero. Imwiyumvira bagenzi nk'umugore wa Kanyanda. Kamenwe ka Fanta nacyo kaba gatwaye muri iyi minsi. Arakose Suzana we ifiriti akaranga ifiriti ukajya ngo atetse impungure. Ariko abantu banywa ibintu biryoshye barakize. Suza, ese ntabwo birashya ifiriti ntabwo irashya? Iri hafi. Yego. Ndimo ntekereza ibihe byacu bya kera rero Suzana. Duteretana. Ariko rata twakanyujijeho. Oh, ne. Suzana ari Suzana icyangugu rwose ndabyibuka. Ako we ntabwo nakugoye, buribuza abandi ukuntu nabagoraga. Kwape, we nta nubwo nzi ukuntu waje ahubwo uhita ukubita ubangura. Reka nanjye nawe umusore mwiza buriya Suzana utambona uku nshaje. Njyewe kera nambaraga nkaberwa Suzana, numva nkambaraga kweto keza, nkambara shenete nkaruka kurusha ikiyoni, urumva? Uzakobwa nyine nateye indobo ukuntu bangana? Ni bangahe? Abakobwa? Ni batatu. N'abakane narongoye. Ariko utagira ngo bose nta kintu twiye dukora. Buriya nyine nari imanzi kuva na kera, uretse nyine ubumanzi nabutakaje bansiramo. Batatu gusa. Ariko kiyaza. Ariko se Suzana y'umusirimu nk'abandi. Amva kandi. No gusoma ubu bihise binanira. Ako kubera icyo utajya uba romantike ngo mbe umusirimu. Uzi ko muzehe yawe kurusha kumpamagara neza. Ujya wumva ukuntu muzehe anyita. Suzi, utuzina nk'utwo. Ako wowe cya Suzana ni papa ukirambura uko cyakabaye. Uravuga muzehe papa se si ubukwe? Wapi uriya mupangaye. Uravuga ko agasaza Suzana? Karagasa ngo kagira gate? Ntabwo ujya wumva ukuntu amamagara nawe uzaba. Karagahamagarwa n'imisi, kaguhamagara se kaguhamagara nkana. Oya rwose uzabyige. Ariko. Ikizina Suzana. Ibyo ni ibya ba mama wanyu. Reba ba mama ukuntu babahamagara, nanjye ni kumpamagara. Shire ntacyo, nzajya mvuga Suzi. Yego. Nawe ubundi by'abakobwa byo twavugaga? Njye abakobwa, nyina ari bizi cyane, ntabwo nabonye umwanya wo gutereta, hari nka batatu ariko nabenze. Ntibabura nanjye. Njyewe ariko rero bari benshi. Njyewe nabenze abantu benshi cyane. Muze Suza nk'abasore ngambwira tubwizanye ukuri. Mbwira nk'abasore baba warabenze ni nk'abangaye. Umva kujya gutekereza uwo mubare byamvuna. Ngo? Byamvuna pe. Mpaka nka kare. Bisaba imashini ya imwe bakoresha babara ibirayi se? Naniyemeraga cyane ntabwo byari kuvamo. Ariko ntiwumve kubabenga ngo wumve ngo wenda hari ibyo nakoranaga na boya. Nabaga nibereye mu rugo gusa. Suza ko nkurebe kuba bikankuka nka gukemanga. Nta birenze bana nawe nanga kubishya ibiganiro. Nose ubu wowe kumbwiye batatu nka wemera nkaba mvuze ngo ni benshi. Ntiturimo kubwizanya ukuri. Cyakora uyu munsi tuza gufata irembo icyangugu. Urabizi nanjye uko niyemeraga. Twaje tuvuze amahoni kuva Kamembe. Urumva yose kugera hari iwanyu. Baravuga ati noneho mukobwa kwa konseye noneho nindi mutwe mwo kabyarama. Abasore baturakare bazinze umunya. Abo bose nyine bari barakaye nabo ngaho. Ako se shiri, nta kindi kintu wibuka neza waba umbeshye. Oya, umbeshya gute se. Reka buriya ngo umusore utirare ntarongore inkumi ariko. Ngaho mbwize ukuri rero ikintu wamishe kuva kera. Ntaragushe kera se duterete ntakubwiye. No kugeza tubanye, twavuze uyu munsi nyine tubwizanye ukuri. Si byo? Nanjye ndakubwira. Ariko hari ikintu ibutse Suzi. Buriya ntuzi izanguro zo kwa nyogokuru hamwe mu kabanda ari iwacu. Izanguro zaga kwa nyogokuru. Na za. Buriya narakubeshya ngo bya nyogokuru biriya byari ibyanjye mwana. Urumva. Naravugaga ni biriya Suzana nituramuka tugiranye bifu. Biriya nzabigurisha tuba dufaranga ntirwanisheho. Buriya ako nta kibazo nda byaraturengeye. Njyewe rero kanandi se. Ako ntago byari byoroshye. Nawe usara ibintu utambwije ukuri? Kugira ngo byari byoroshye. Bari bampitanye ariko. Bande se? Viye ni umunyamahane. Nawe ubwe kubyakira byaramunaniye. Baragushimije ku ishuri se? Ku ishuri warasibiye? Oya ntabwo nasibiye. Ni uko mama yahabaye. Buriya hari ukuntu ababyeyi b'abamama bakingira umuntu ikibaba. Ariko nari mpuye n'uruva gusenga. Oya utangura uko wanyweye itabi ukiri muto Suzi. Oya ntabwo ari itabi. Sikora neza ubukira umubyeyi cyatuma arya akarungu
cyangwa nabunwaga isegerete cyangwa ubuguru cyero cy'umuntu wowe rikubuze ikintu gituma ushobora kurara hanze nago byari byo none satsinzwe ikizamo cya leta Canada pro mugira naba nibyo noneho mbego ubuzima we suza shari butumye nibuka ibintu kumugira ibintu nkaba numva umutima utangiye gutera mu birenge nk'uyu kinyogote se nk'uko byaramo niko noneho iwanyu nago burya biba byoroshye ariko se suza mwire waretse kunyikisha amatsiko kambwira wagize ute se none se mwatetse inyama ziramenekana ibiki byabaye wakora andi makosa yose ariko ariyayo n'umubyeyi kuyihanganira ntibiba byoroshye umubyeyi kubyakira byaramuvunnye ututsenye rwose ngese wamenye igisaba se ko yari byo kizira wagize ute se ntabwo nzabyibagirwa uzi se ukuntu byagenze uri harega wanshatse mfite abana babiri utaruzi ngo nkukisuza ngo nari mfite abana babiri nabyaye imbere yuko njye nawe tubana abana babiri banyuze he se ni ukuri kw'imana ubuzaho abandi banyura suza mve nkubwire njye nawe rero umugore ufite abana babiri cyangwa abanye tuvanga umutungo ujya kutuzavanga n'abana ntidufite abana bane ubwo ufashe abo babiri ukongera aho bane se abana batandatu nose ko twavugaga ngo tubwizanye ngo nkuki abankubwije ukuri ukaba ubabaye ariko suza bintu nk'ibyo uhora ngo cyarutamize buranyitiranye uzi ko imikino nk'iyo yahitanye ababaye benshi utashobora kumenya umubare nta soni suza n'abana babiri rutamiza abiri abana bane dufite n'akabana batandatu umva suza mva nkubwire uzi uko bagushutse ariko ubusa so ibaze sogokura azutse rero ngo nkuki ariko uzi uko dushobora kuba twarasezanye ivangamutungo ukagira ngo no kuvanga abana bizazamo hano dufite abana bangahe si abana b'abane none ngo twavuze ko tugiye kubwizanya ukuri ufite abana bangahe babiri na bagatatu urimo ariko suzana ivuga ngo akinisha ibaze ngewe kuva mu gisi wakuruza cy'iwacu nta muntu wigeze ushaka umugore utari isugi nta n'ugeze yewe ashaka umugore wabyara iwawe yewe nta n'ugeze ashaka umugore w'umupfakazi ubwo umunsi wa mbere se ngere iwawe wananiwe kumenya ko ntari isugi n'inge wari kubikumenyera ubwo ni wowe wafeke nyine utari suzana ugize ngo tukanarangwa mbwe kuri isugi nese we ntabwo wabibonye ngo ntabwo nagize nte nawe wari nese ntabwo numvishe uri isugi none ngo wabyaye abana babiri nyine niba wari ariko suza ndiyo nyine nariyo ngo ubwo nari nawe suza umva iyo mikino umukino ushobora kuba utazi suzana none aha divorce ngiye guhita nyirangiriza ntabwo nyine gitifu ko aza hano urumva reka nza nkwereke kuruta ubigenzi uzi ko nasa nugira abana bangahe nase wowe si wambwiye ngo nariyo ako se suza ngiye mbabarira umbwire uzi ko ari ukubona uri mukuru ariko ukuriye ubusa buriya ni ibintu ubwira umugabo anze baho nawe nkurambiye nkuzibe se nkuzibe hirya urifata ukabwira umugabo ngo warabyaye ubuse noneho nakwirukana urasubira iwanyu umva ngiye nkubwire ntabwo nshobora gusubira mujya urajyayo wenyine hanyuma urasigara he muko kandi umva nkwiyame nawe ukajya winjira mu mabanga y'abashakanye urumva nawe urarengera ese ubundi mbanganira n'umugabo wanjye urimo utwumviriza ubundi ibyo ngibyo wowe ubikuye he mbumva iki se ko nari ndi kwitegurira muri salo mwumva musakuza suza he noneho darabisohoye njye ntabwo ngenda fata amavarisi yawe n'imipira tukaba dufite imipira bibiri turabigabana urumva utwara igipira kimwe nawe nzajya mvomesha ikindi ngo abana bangahe bofure basi wa mugore niyo iri ni wari ikintu wari ubiziho njye ntabwo mbere ya basi njye rutameze abe ntagaruka mbaho ngo ndorarabisohoye ndebe nanjye ahantu uri se ko twaganiraga ibintu bisanzwe mwaganiraga se ntabwo wamenya ibintu uganira n'umuntu n'ibyo utaganira ako se wowe ubundi ko ubundi wowe umugabo wawe uramuyobeye ku buryo ujya kumbwa hehe nabyo abana babiri mbese urumva ari ishema suza tatu dufite amasafuriya atatu mu rugo twariye imwe nanjye buri nzanye tekamo imvange urumva iki nacyo uzajya ukivomesha hasoni erega n'ibintu arimo arata nabyaye abana njyewe rutamize abiri ngore umwana wese ubu turajya he turajya he kabisohoye byose njye ntabwo najya mu cyaro ibintu byose ukora umenye ko uri bwijyane ntabwo najya mu cyaro suza ntabwo ushobora rwose wowe kuko umwanzuro w'icyo twakora umwanzuro se ndabona ugari w'ukuriye ibibazo byose ngo bifata ugende se abiguhaye ubuse noneho iyo abimenya abibwiwe n'abandi atari jya ubimwibwire byari kugenda abimenya si iki ubu mumaranye imyaka ingahe ko atigeze abimenya hari n'igihe aragana neza ubu ntabwo yari abiketse niko
umugore ambara inkweto zimeze nk'iza Pilato ubundi mwigize umuntu umugore ambara zimeze nk'iza abandi bagambane Yesu n'izi nkweto za ntuza byose mugende mu byanga urumva mva menyo urumva njye Suzana Suzana abaye umuntu wa mbere ku isi kuva mvutse umbabaje urumva njye rutameze abiri ariko murambare nyo Imwiyumvire bagenzi
nk'umugore wa Kanyanda.